Ubu tuvugana hasigaye iminsi itageze no kuri ibiri. Iminsi itageze no kuri ibiri ni isigaye kugira ngo ku itariki 7 hagere. Ku itariki 7 hano mu Rwanda hagiye kuba ikintu kidasanzwe. Hari ukuntu mu kwezi kwa kabiri ubwo Pi yari igiye kuba listed, abantu batebyaga bati isi igiye gukata ikorosi, ariko kuri ubu ngubu ndabona isi aribwo igiye gukata ikorosi. Ku itariki 7 iya 8 n'iya 9 muri Kigali Convention Center hagiye kubera iserukiramuco ry'ikoranabuhanga rya blockchain ndetse na AI. Ni amahirwe adasanzwe duhawe nk'abanyarwanda, by'umwihariko urubyiruko dukora ibi bintu, dore ko biragoye kuba wakora umushinga ufite aho uhuriye na blockchain cyangwa se umushinga winjiza amafaranga hakoreshejwe ubu buryo cyangwa se iri koranabuhanga rya blockchain. Nk'ibi tujya tubabwira uburyo wafata computer ukazikoresha uri kuraninga Pi node blockchain bikakwinjiriza amafaranga ukoresheje computer na internet byonyine. Biragoye kuba wabona nka credit muri banke yo kugura computer cyangwa se n'ibindi bikoresho byagufasha gukora iyi mishinga yo mu isi ya digital cyangwa se isi ya web3, aho internet, blockchain na AI biri gushepinga isi ya digital turi kwinjiramo. Akaba ari amahirwe duhawe nk'abanyarwanda dufite imishinga ifite aho ihuriye na blockchain cyangwa se na AI, ko dushyiriweho amahirwe adasanzwe aho iyi mishinga noneho ishobora kumvikana, tukaba twabona support either financially cyangwa se mu bitekerezo, kuko nago inkunga yose iba igomba kuba ari amafaranga, hari n'inkunga y'ibitekerezo iba ikenewe. Rero nk'u Rwanda rugiye kwakira iyi nama rukaba rufite inyungu zidasanzwe ruzungukira muri iyi nama, dore ko hazaba hari abakuru b'ibihugu cyangwa se abahagarariye ibihugu byabo byamaze gutegura imishinga y'ifaranga koranabuhanga, nk'uko BNR nayo iri mu nyigo y'iryo faranga ry'ikoranabuhanga rya CBDC. Rero akaba ari amahirwe adasanzwe aho abayobozi ba BNR cyangwa se abayobozi ba guverinoma y'u Rwanda bazahura n'abandi bayobozi b'amabanki y'ibihugu byagiye bikoresha iryo faranga ry'ikoranabuhanga nka Nigeria cyangwa se nka Kenya. Hanyuma u Rwanda narwo rukazabigiraho uburyo bakoresheje ndetse bugatanga umusaruro. Hanyuma natwe nk'abanyarwanda dukora ibi bikorwa bitandukanye, waba ukora mining, waba curuza ugura USDT P2P kuri Binance, dore ko blockchain ni ikintu kinini cyane, hagiye harimo sector nyinshi cyane. AI ni ikintu kinini cyane, ushobora kuba uri umu software developer ukaba usigaye ukoresha AI, ushobora kuba ukora ibindi bintu bitandukanye, uri umwinvestor. Nkanjye ndi umwinvestor muri blockchain kuko ngura computer nkagura internet gusa, ariko mwanjye n'ibitekerezo mba mfite nago biba bihura na kapitale nshobora kubona. Nk'ubu mba nifuza kuba nakagura umushinga wanjye, nkagura nka computer 10, nkagura internet ihagije, nkagura mining machine, ariko nta bushobozi mfite. Ndetse n'igihe turimo hano mu Rwanda ntago bishoboka ko nategura nk'uwo mushinga ngo ngende ngutange muri banki mbona amafaranga, bitewe n'uburyo ibi bikorwa bya blockchain cyangwa se ibi bikorwa by'ikoranabuhanga uburyo byinjizamo amafaranga biragoye kuba banki yakumva. Ariko iriya nama ni amahirwe dushyiriweho yo kuzagenda tugatanga imishinga yacu. Njyewe namaze kubona ticket yanjye inyemerera kuzitabira iyi nama, ni nacyo kintu nyamukuru gitumye nkora iyi video, kugira ngo nawe urebe ko wabona ticket yawe uzabashe kwitabira ririya serukiramuco rizabera muri Kigali Convention Center ku itariki ya 7, iya 8 n'iya 9. Hazaba ari guhera kwa gatanu ku isabato no ku cyumweru. Hanyuma reka dutangire tureba ese African Blockchain Festival niki.
ni gute bateguye iri serukiramuco, ni izihe nyungu ushobora kubonamo nk'umunyarwanda, nk'umusubscriber wanjye wahereye kera unkurikirana, nkubwira uburyo ushobora kubyaza telefone yawe na internet umusaruro. None bigiye kuba official, bati twabikoraga dusa nkaho twihisha, ariko tugiye guhura n'abandi banyarwanda n'abandi banyafurika babikora, dore ko hazaba hari abayobozi b'ibigo bya blockchain bikomeye, cyangwa se abayobozi b'ibigo bikoresha ikoranabuhanga rya blockchain, abayobozi b'ama AI companies akomeye, bagenzi bacu bo mu bihugu duturanye bakora n'ibyo dukora, duhure tuganire twungurane ibitekerezo. Reka turebe ese iyi African Blockchain Festival ikora gute, ni gute nawe wagura tike yawe ukazitabira iyo nama. Gusa nuze kugenda udakanze kuri subscribe, nuze kugenda iyi video utayihaye like. Hanyuma iyi ni website ya Africa Blockchain Festival ndi kwinjiramo. Iyi ikaba ariyo yateguye iri serukiramuco, aho ari iserukiramuco ry'ikoranabuhanga rya blockchain ndetse na AI, rifite intego yo kuba iri koranabuhanga rya blockchain ndetse na AI ryakoreshwa rigafasha guteza imbere ubukungu bwa Afrika. Uri kubona ko hano hari ad ihita izaho bari kukubwira bati African Blockchain Festival 2025 Kigali, get your ticket now November ku itariki 7 kugeza ku 9 2025 Kigali Convention Center. Ushobora kuza hano kuri register, iyo ugikora kuri register ugategereza ho gatoya bahita bagutwara hano aho ushobora kugura ticket yawe. Hari ticket zigera muri 3, iya mbere ya makeya bayita basic pass, aho ubungubu iri kugura amadolari 50, ikaba ifite benefit zo kuba uzabona cyangwa se kuba uzitabira iyi nama: full conference access, exhibition access, coffee voucher, hackathon engagement. Hanyuma hakaba n'iyi ticket ya kabiri aho bayise ngo ni regular pass, ikaba iri kugura amadolari 150, ariko bashyizeho discount y'amadolari 50 kuko yahoze iri kugura amadolari 200. Guys, ndaza kukwereka uburyo ushobora kuba wabona iyi ticket ya basic pass ku buryo bw'ubuntu. Nihagira umuntu ukubwira ngo byarangiye ukibona iyi video, urasabwa guhita ujya kubikora, ndabikwereka mu kanya. Gusa ariko uko uzaba ufite ticket iri super cyangwa se iri VIP, niko uzaba ufite amahirwe yo kuba wazagira ibindi byisumbuyeho cyangwa se izindi benefit ubona. Urugero, ufite umushinga runaka, ufite aho uhuriye n'iri koranabuhanga rya blockchain cyangwa se na AI, ushobora kuba wazawurepresentinga cyangwa se wazawutanga, ukaba wabona support mu buryo butandukanye, bwabo bw'amafaranga cyangwa ubw'ibitekerezo. Rero uko uzaba ufite ticket yo hejuru, urugero hari ticket 3 twabonye, ebyiri n'iy'amadolari 300, ishobora kuzaba ariyo yagufasha kuzabona amahirwe yo gutanga ibitekerezo byawe, ukaba waterwa inkunga cyangwa se ukagirwa inama, dore ko ifite benefits zitandukanye zirimo full conference access, deal room access, exhibition access, coffee voucher access to recorded sessions, access to official communique. Yego, ni ibintu byumvikana ko. Gusa ariko nkawe nk'umunyarwanda w'urubyiruko, niba uri umunyeshuri ufite amafaranga ariko ufite ibitekerezo, ndakwereka uburyo ushobora gukoresha ukaba wabona iyi basic pass ticket ku buryo bw'ubuntu, dore ko nyine leta yacu y'u Rwanda ihora irajwe inshinga n'iterambere ry'abanyarwanda, by'umwihariko urubyiruko, ihora ikora ibishoboka kugira ngo buri wese yisangemo. Hanyuma hano ushobora kuhanyura ugura ticket yawe, ndaza kugusigira link y'iyi website muri comment, aho ndibuze kugusigira n'iyindi link ndibukwereke uko wakoresha ukaba wabona amahirwe yo kuzitabira iyi nama nk'uko nanjye byambayeho. Hanyuma reka dusubire inyuma ubundi turebe mu by'ukuri iyi African Blockchain Festival ni biki bindi
dushobora gusangaho. Reka twongere tuyifungure. uri kubona ko hasigaye umunsi umwe n'amasaha 20 nk'uko natangiye mbivugani, hasigaye iminsi itageze no kuri 2. hanyuma uri kubona ko bari kukubwira bati welcome to the biggest AI and blockchain movement in Africa. Iyi niyo nama rero cyangwa se niyo event cyangwa iserukiramuco rigiye kubera i Kigali mu Rwanda ku itariki 7 ku ya 8 ndetse no ku ya 9. ushobora kuza hano ugasoma buri kimwe gitandukanye, ukareba aba sponsors, abantu bateye inkunga iyi conference cyangwa se iri serukiramuco cyangwa iyi festival. harimo Tenta, harimo Hybridge, harimo Bybit, Stellar, Mexica, OKX, ndetse na Binance. uri kubonaho n'abasipokazi bagiye batandukanye. hanyuma iyi link ya kabiri iyo uyifunguye niyo ushobora gukoresha uri kwiyandikisha cyangwa se kwa applyinga kuzitabira inama ku buryo bw'ubuntu. bari kukubwira bati apply for Africa Blockchain Festival Basic Ticket. uza hano ugashyiramo email address yawe. urugero iyi ngiyi ihita yigaragaza email yawe, ushobora kuza hano ukayisubizamo, hano ugashyiramo amazina yawe, hano ugasubiramo ya email address yawe, hano ugahitamo organization cyangwa school. niba ukoresha AI cyangwa se blockchain ukora iki? ese uri umutrader ucuruza USDT kuri Binance? ese ukora mining? Njyewe nkora cryptocurrency mining, niyo nashyizemo hano. niba uri umusubscriber wanjye nawe niyo uri buze gushyiramo. uhitemo ushaka kuzitabira iyi nama iminsi ingahe, cyase ni umunsi wa mbere, ubwo ni kuri 7, ku 8, ku 9. dore ko inama izaba iminsi 3, ku itariki 7, iya 8 n'iya 9, ku wa 5, ku isabato no ku cyumweru. hanyuma hano uzashyiramo umumaro wawe muri iyo organization. njyewe ndi teacher. hanyuma hano uzashyiramo impamvu, what are your expectations at the event and any suggestion for the ABF team. iyi ABF niyo African Blockchain Forum. kubera iki ushaka kuzitabira iyi nama? hano niho hari izingiro. kugira ngo bakwemerere nuko uzaba ufite impamvu yumvikana ushaka kwitabira iyi nama. njyewe nanditsemo ko njyewe nsanzwe nkoresha internet na computer, ngakora amafaranga nkoresheje ibikorwa bitandukanye nko kuraninga blockchain za project zitandukanye nka Pinode, nka Grass, kandi namwe ndabibigisha, dore ko twagiye tubikora abantu benshi batabyumva, batazi n'ibyo ari byo. n'ubu hari abantu baba bakitubwira muri comment ibintu bidasobanutse, wenda ngo twabuze icyo dukora, ariko kuri iyi nshuro bigiye kuba very clear. hano ushyiremo nimero yawe ya telefone, ukore kuri submit. hanyuma nukora kuri submit bazakoherereza email bakubwira ko wemerewe. njyewe reka nkwereke email banyoherereje, ntihagire umuntu ukubwira ngo byarangiye. ikindi kintu nabonye nuko nabonye bari kuvuga ko ku munsi w'ejo ku itariki 6 ngo abantu bakiriye izi mail ngo bazajya kuri Kigali Convention Center bakire badge cyangwa se ticket zizabemerera kwinjira muri iyo nama, kuko udafite ticket nago wazagenda muri Kigali Convention Center, cyangwa se ushobora no kuzagenda nyine ukerekana iyi mail kugira niba ari byo koko ejo tuzajya kureba ticket cyangwa badge, uzagenda werekana iyi mail. uri kubona ko yaturutse kuri Africa Blockchain Festival, aho bagize bati the future of technology is seamless merging of artificial intelligence and Web3. Today's speaker is a true strategist operating at this very forefront, David Adeola. uyu rero David Adeola niwe CTO wa Influx AI, murayizi cyane. hanyuma nk'uko hariya muri Kigali Convention Center mu yandi ma festival cyangwa se haba hari inama nini cyangwa se inama rusange, hakaba n'ibindi byumba biri kugenda biberamo
izindi nama ariko mu byiciro runaka, kuko abantu dukoresha blockchain turi benshi cyane kandi tukayikoresha mu bintu bitandukanye, kuko blockchain ni ikintu kinini, AI ni ikintu kinini, twese tukaba tubikoresha ariko mu buryo butandukanye. Ushobora kuba ukora mining, ukora trading, niba ukoresha AI ushobora kuba uri umu developer, ushobora kuba uri umu content creator. Rero uri kubona ko njyewe ndi under y'uyu muntu witwa David Adeola, CTO of Influx AI. Nshobora kuzaba ndi mu cyumba wenda kizaba kiri gukoreshwa inama n'uyu mugabo David Adeola, wenda wowe sinzi uko bari buze kugusubiza. Gusa ariko ikintu gikomeye cyane nabonye nuko hano bagize bati the convergence of AI and Web3 is the next multi-trillion dollar market. Bati abantu bari gushora muri blockchain ndetse no muri AI, cyangwa se abantu bari gushora muri Web3 nkuko nabivuze. Ni ushobora kuba wagura computer ukaraninga Pi node blockchain ukajya ubona Pi eshatu kuri computer imwe. Ibaze ubaye ufite nka miliyoni 5 ukubaka system cyangwa se ukagura computer nyinshi ukajya uraninga Pi node ukoresheje nka computer 10, ubwo birumvikana ni igishoro, ni internet, umuriro w'amashanyarazi. Hanyuma mu myaka 3-4 iri imbere wazaba uri umubiliyoneri, nkuko na hano nabo babivuze bati the convergence of AI and Web3 is the next multi-trillion dollar market. Ni ibintu byumvikana ko niba uri gushora muri ibi bintu mu gihe kiri imbere guys, uzaba uri umumiliyoneri, dore ko hari abantu batabyumva nkuko nabivuze. N'ubu muri comment hari abashobora kwandikamo ibintu bati twabuze icyo dukora, ariko turi gushora mu bintu bitagaragara abantu batumva. Ariko iyi nama cyase iri serukiramuco rigiye kuza ridusupporting, wenda n'abandi mutabyumva mwumva ko ari scam, muzagira amahirwe yo kuba mwabisobanurirwa ndetse mukabisobanurirwa harimo uruhare rwa guverinoma nshima. Guverinoma yacu y'u Rwanda ihora ireba muri buri nguni ahari amahirwe hose hashoboka, ndetse nawe ngushimira wowe wabyumvishe kera ukaba uri umusubscriber wanjye. Okay, ngire ngo rero ni ibintu byumvikana hano munsi baba bari kukubwira ngo you receive this email because you are a part of Africa Blockchain Festival on Luma. Ikintu uri buze gukora nubona email niyi, uraza kujya kuri website yitwa Luma. Okay, website yitwa Luma niyo ya hostinze iyi festival, kuko ushobora no kutajya muri Kigali Convention Center ukaba wakitabira iyi nama online. Dore Luma ni iyi ngiyi ni gutya imeze. Hanyuma ikintu uri buze gukora ni ugukora sign up ukoresheje email wakoresheje uri kwa applyinga hariya kuri Africa Blockchain Festival. Njyewe uri kubona ko nakoze sign in hano cyangwa se sign up. Uri kubona ko iyi event niyo iri going on, nuza ukayifunguraho gutya. Okay, bari kutubwira ngo njyewe ndi in, ndayitegereje rwose iyi nama kuzayatendinga. Uri kubona ko ticket yanjye ni iyihe, bamaye ticket ya yindi gura amadolari 50 bita basic pass, nayibonye ku buryo bw'ubuntu. Uri kubona ko uyu munsi umwe n'aya masaha narangira iyi nama izatangira. Nshobora kuzayitabira hano online, nshobora no kuzagenda nkajya muri Kigali Convention Center kuko nta muntu wambuza kwinjira kubera ko mfite iyi ticket yanjye ngiyi guys, ndayifite. Nshobora kuzahitamo rero kwitabira iyi nama nitabira physical cyangwa se nkayikorera online, ariko bitewe nuko mfite umushinga wanjye unatangiye, namwe murambashe yaringa uburyo mwakora imishinga yanyu ifite aho ihuriye n'iri koranabuhanga, uburyo wabyaza internet yawe n'ibikoresho byawe by'ikoranabuhanga amafaranga. Ngomba of course kuzajyayo nkaganira n'abandi bantu bo mu bindi bihugu bakora nk'ibyo nkora, cyangwa se n'abandi banyarwanda twabikoraga dusa nkaho twihishe, nkabikorera hano mu studio kanjye nubatse. Ariko ubu tugiye guhura tubikore ku buryo bwa nyabwo, turebe abandi bantu bo mu bindi bihugu babikora
biteye imbere ku ruhe rwego, ni iki twabigiraho, ndetse nk'u Rwanda nk'igihugu kizakira iyi nama hari ibyo kizungukira muri iyi nama, hari nko guhura n'abayobozi b'ibihugu cyangwa se abayobozi b'amabanki bagiye bakora ririya faranga ry'ikoranabuhanga na beneri iri mu nyigo y'ifaranga koranabuhanga ryitwa CBDC. Rero abari gutegura iryo faranga cyangwa se abari gukurikirana ibikorwa by'uwo mushinga bazahura n'abandi bo mu bindi bihugu bagiye bakora iryo faranga nko muri Nigeria, muri Kenya byamaze kwemerwa. Nubwo mu Rwanda amategeko yabo arimo kuvugururwa, ntago ibi bintu bya blockchain biremezwa mu Rwanda, ku buryo nyine navuze ko ariyo mbogamizi nk'urubyiruko twari dufite, kuba wajyana igitekerezo cy'umushinga ufite aho uhuriye na blockchain na AI, kandi n'umushinga ubyara amafaranga biragaragara, ariko bitewe n'uko mu mategeko yacu hano mu Rwanda bitemewe, nyine ntabwo uwo mushinga wakemerwa guterwa inkunga. Rero ni ikintu mbona ko gikomeye cyane, navuze ko mbona ko isi igiye gukata ikorosi, ijwi ryacu rigiye kuba ryakumvikana, ibitekerezo byacu byumvikane, biterwe inkunga. Hanyuma nizera ko ibintu biri gukomeza kugenda biba byiza. Ndishimye cyane, especially nshima guverinoma yacu y'u Rwanda, by'umwihariko umuyobozi mukuru cyangwa se perezida wacu Paul Kagame. Ndamushimiye cyane, ndetse n'abandi bose bafite aho bahuriye n'ibikorwa bakora bifasha u Rwanda kwiteza imbere, abanyarwanda tukiteza imbere, urubyiruko tuba tubibona cyane. Ikindi kintu gisigaye ni YouTube AdSense in Rwanda. Hano mu Rwanda aba YouTuber ntago tubona amafaranga ahagije, kuko Google AdSense hano mu Rwanda ntago ikora. Ni ngombwa ko niba ndi hano mu Rwanda wenda nshaka gukora YouTube channel nkinjiza amafaranga, ntago iyi YouTube izaba ibaruye nk'inyarwanda. Ubu usanga ni inyamerika, ni inye Canada, ni inye Uganda, ariko nizere ko icyo kintu nacyo muzagikoraho. Hanyuma reka wowe warumurikiye mwifurize ibihe byiza, tubonane mu bindi biganiro ndimo kugutegurira. Bye bye.